Yaba ko umwuka ari mwiza muri ekipe, kuko siyo match ya mbere batsinzwe, si na nyuma bagiye batsinzwe. So twe icyo dukora, tugiye gufocusinga ku gikombe cya shampiyona, dutegure ibyo tugomba gutegura, tubitegure neza, kuko ya biriya ni football kandi bibaho cyane. Ni gute muri buzibashe guhindura page ya APR mukajya kuri page ya Rutsiro? Ubu tuvugana twamaze kuhindura, kuko turi abakinnyi bakuru kandi tuzi aho twafenze, turahazi. Tugiye gukora ni ugukosora amakosa twakoze kuri match ya APR kugira ngo tubashe kubona umusaruro mwiza kuri match ya Rutsiro. Kapiteni, iyo match nk'iyi ya derby irangiye, havugwa ibintu byinshi ku bakinnyi. Mbere na mbere, gutunga intoki abatitwaye neza mu mukino mu buryo bwa performance. Ntekereza ko muwagarukaho kuri iyi nshuro nawe urimo, kuko urebye derby iheruka ku mutoza Darko Novic wa APR yari yavuze ko ari we mukinnyi mwiza yabonye muri derby. Kuri iyi nshuro ntekereza ko bitandukanye. Morale yawe n'iya bagenzi bawe biba bihagaze gute se? Ntabwo biba bitera impungenge ko bishobora kwaffecta match ikurikira, kandi ari match ikomeye cyane? Ya, ndiheraho match ndagenze neza, nanjye navuga ko performance yanjye yari nziza, ariko ndabizi. So ni football niko bimera, hari igihe utegura match ajya mu kibuga bikanga. So navuga ko APR yari yanyizeho cyane, kuko wabonaga ko ndi mu bakinnyi batatu kandi ntibamagana espace imwe yo gukina. So ubonye na morale yanjye ntabwo iri hasi, iri hejuru, kuko ndabizi ko ni football kandi ngomba gusimbuka page nkareba ibiri imbere. So yaba kuri njye no kuri bagenzi banjye twese, page twarayisimbutse, turimo turategura match ya Rutsiro, kandi ndiza abafana ba Rayon Sport n'abakunzi ba Rayon Sport ko tugiye gukosora amakosa twakoze, tukabaha ibyishimo kuri match ya Rutsiro, dutegura tureba nimba twatwara shampiyona. Hari uburyo njye njya nibaza, nk'ubu urabona ko habura imikino 5 ngo zirangire, muri ku mwanya wa mbere. Keve, mutakaje igikombe cy'Amahoro, major trophy. Umuntu aba yibaza, biramutse bigiye south, ntibigende neza, hakabura ibikombe byombi, Rayon Sport abafana bayo tuzi nuko tuyizi, urabizi ko hari ikintu gikomeye gishobora guhinduka ku buryo na administration ishobora guhinduka. Ibyo bintu noneho ko hasigaye kimwe, ntabwo bibatera pressure kuri iyi mikino ntabwo nk'ibiri iri imbere? Mbere na mbere, match ya Rutsiro na match ya Police FC, abayobozi bababwiye iki nyuma ya match gituma kibasubizamo imbaraga? Ntacyo turavuga n'abayobozi, kuko nyuma ya match twese turuhuka umunsi kuri ntabwo twakoze imyitozo, twararuhutse. So nta kimwe twavuganye, ahubwo navuga ko abakinnyi ni abakinnyi bakuru bafite experience. So bazi ko twagize échec kuri match ishize kandi tugomba kubikosora. Nkuko nabivuze minsi yashize, n'ubundi twageze kuri finale y'igikombe cy'Amahoro benshi batabyizera, babona ko bitazashoboka bitewe na adversaire dufite imbere. So twararwanye, turakotana nk'abakinnyi kandi tubasha kugera kuri finale. So icyo nababwira abakunzi ba Rayon Sport, abizera ko ikipe yabo ishoboye, basaze bakora supporting ikipe yabo. Bumva ko bidashoboka, ya, nababwira kuguma mu rugo, kuko ni byinshi bivugwa, harimo izo za ruswa. Kandi icyo nakomoza kuri ibyo bya ruswa, nta mukinnyi warya ruswa muri Rayon Sport, ahubwo habamo ibihe bibi gusa. Ego Keve, uravuga ko abakinnyi bawe ari bakuru bashobora guhindura page, ariko abo bakinnyi bita bakuru, abenshi muri bo kano kanya bari mentioned mu itangazamakuru ko aribo bari gutanga ekipe, cyangwa se ngo aribo bari gukina nabi kugira ngo ekipe itakaze. Ubafashe iki nka kapitene wa ekipe, by'umwihariko mental? Nzi ko utanshize mu nanjye ndimo. Nawe urimo. So icyo nabivuga ni uko nta mukinnyi uza muri Rayon Sport aje kwitsindisha, kuko twatangiye nabi, tugerageza phase aller neza, tutangira nabi phase retour, byinshi biravugwa. Kandi akenshi Rayon Sport irimo kwitwara nabi, byinshi biravugwa, ashinzwa benshi. So yaba ababivuga, yaba itangazamakuru cyangwa ari we wese, icyo nababwira ni uko muri Rayon Sport nta ruswa irimo, nta mukinnyi urya ruswa, ahubwo habamo ibihe bibi gusa. So bareke kutugaragaza nabi, kuko nivuze ku gisa nyuma cya APR yagenze nabi, ko match zabanjirije nitwaye neza. So kuba ko ngo harimo umwuka mubi, ngo kana kariye ruswa, ntabwo ari byo. So ni méforme iba muri football kandi ikwiye gukosorwa, kandi umukinnyi we wimenya ku giti cye. Gende yabizi ko nta nitwaye nabi. So match red, match ya Rutsiro, ngomba kugaragaza ko yari ibihe bibi byabaye kuri uwo mukino. So icyo nababwira ni uko nta ruswa ihari, ahubwo bitege match ibiro twitege kuri match ya Rutsiro. Keve, amafaranga se? Njye mfite amakuru ko mbere ya match ya derby ubuyobozi bwari bwateguye ko buri mukinnyi mu gihe mwatsinda derby ashobora guhabwa amafaranga agera no ku 500,000 bya prime. Ni amafaranga byose mwari mwiteze ko mushobora kubona. Mumaze amezi 2 mudahembwa, mwinjiye mu kwezi kwa gatatu. Ntabwo byari urucantege kuba iyo prime itarabonetse, ko ntimwatsinze none umushahara utaraboneka mu kwezi kwa nyuma kwa saison? Like, ntabwo harimo ikibazo cy'imibereho muri ekipe ya Rayon Sport? Ya, navuga ko umukinnyi burya prime imufasha kubaho. So bitabonetse nyine, ata n'umushahara uhari, hari igihe bimuca intege. Gusa ku bwanjye, ko nanaganira n'abakinnyi imbere ya match n'iminsi yari dufite gutegura match, abakinnyi bafite morale iri hejuru, biteguye match neza. So tugira ibyago, tugera muri match biranga, tunitwara nabi, ariko ku bwanjye ko kugeza aka kanya tugiye gutangira tize zitegura match ya Rutsiro, tugiye kuganira kandi ndizera neza ko morale yabo izaba iri hejuru, kuko ntabwo turabizi ko n'amafaranga ahari kandi tugomba gukora akazi kacu tugakora neza. neza. So ubuyobozi bwahemba budahemba nuko tubizi neza ko uko yagenda kose ziyarangira bazaduha amafaranga yacu. Tugiye gufokasinga turebe nimba twashimisha abakunzi ba Rayon Sport bakagaruka muri mood nk'uko byari bisanzwe. Keve, ubwo ntushimangiye icyo Serumogo yavuze ko muri gukinira CV apana amafaranga? Yakuna amafaranga n'ibyo n'amafaranga, tugomba kureba CV zacu tukarinda ko tuzarangira igikombe dutwaye. So tugiye kurwana turebe bizashoboka, ariko biragoye, ariko kugira icyo cyangwa bakigiye gukora ibishoboka byose ku bakunzi ba Rayon Sport. So icyo narenza ku banyamakuru bagenda bavuga ngo harimo umwuka muri equipe cyangwa abakinnyi bariye ruswa, so turabinginze nta muntu wariye ruswa muri Rayon Sport, ahubwo ni ibihe bibi bihari kandi meforme yaje nta muntu uyihagarika, ahubwo ugerageza kuyirwanya. So baje mu meforme azamo kwitwara neza, ariko cyo nababwira bagerageze byanganira abakinnyi batitwaye neza, kandi turabizeza ko neza ko twitwara neza. Gusa byo gutwangisha abakunzi bacu n'abakunzi ba Rayon Sport muri rusange babyiyorere, kuko ni byinshi binavugwa usibye mu banyamakuru no mu bafana ba Rayon Sport byinshi biravugwa, ariko bagerageza babyiyorere kuko ntabwo byubaka football ngo birayisenya.